Muraho neza guys, mumeze neza, nizere ko muri amahoro. Niko cyane kumpinga. Oya, izo zari izina zirabaga tubaramutsa abantu udafite amagazi. Oya guys, sinarangiwe sikuye babadi. Ubwo novuga muvandi nababyeyi. Ariko mpaka guys yaje. Guys bavandi, ndabasuhuje mwese, ariko twisubireho ibintu bya guys byabaye guys kuri twebwe twese. Twisubireho tuzaba tuvuga muri aho bavandi, muri aho bantu bacu, muri aho. Ariko guys yabaye guys, turayahamagaye guys mu izina rya Yesu. Guys, buri imbaraga mbahaye ikaze, bene da mwekere mwumve ikaze kuri ya channel yanyu ya NCTV. Ku batari bakora subscribe, mugende muyikore nyabuna, nibyo mpora mbasaba. Kuba yikoze namwe Imana ibaheze umugisha. Mboneraho no gushimira abantu ni rimwe yembe. Hari umuntu wambwiye ngo Nabyibagiwe. ngo buri munsi Ngo none buri munsi mukandira buri munsi, nawe tuzoza ukanda rimwe. Oya ye. Ntukande iyo iminsi neza yose wiretse uyigishe. Ibyo bintu uganda buri munsi ugenda Ni rimwe ubikuraho. gusa. Ni rimwe nyabuna, mukande rimwe birahagije. Cyane. Ni ukuri mwarakoze, mwarakoze aho mungejeje ndi mu kuhabona muri mukora subscribe mukandi zo no nkumva size Imana mutera indirimbo. Ririmba. Ayiwe. Ayiwe, ko kwiyegereza abakiriya. Mbahaye ikaze bavandi, customers wangu, murakaza, murakaza neza kandi ese murakaza neza, nari ngiye kubashimira. Ndabashimiye ni ukuri, muri mu kubikora neza mukanezeza. Umunsi umwe nzabaririmbira, ni munyitege. Kandi nzi kuririmba, munyitege. Abatari bazi ko nzi kuririmba muzabyumva. Rero mwakoze, mwagize neza ku bintu muri gukora, muri kuneza. Asigaye muzaza mundebera ibiganiro birangire. Uzoza ushiramo niba uri mu kazi, niba uri muri kinyozi, shiramo ikiganiro kirangire, ubwo umucumvire kure kizagufasha. Habe niyo yokuragamo ijwi. Ikigume kigende nta kibazo, cyangwa ushire mu écouteurs ukomeze Iyo ukore. Yashizemo écouteurs yoguma agakora nta kibazo. Muzamureba ibiganiro birangire, nikigufasha ugisharingire mugenzi wawe, bigende neza nyine, bigende neza. Cyane. Kuko babiboneye Mu tubibandushije amanyama yamujije icyongereza. Atariyegereza. Umutumirwa yisanzuye cyane aho yegera, noneho aranyirukana kuri channel arishimuta. Rero bavandi, bambujije ka guys, yabaye guys, nayikuyeho. Umushitsi wacu mbere ya byose muhaye ikaze nubwo yamaze kugiha. Wegere umushitsi w'ikaze. Negereye, ikaze ndarifite. Urakaza Negereye neza. kabisa. Wo kwibwira inshuti zacu, wo kubwira abaguys bacu badukurikiye. Ku mazina nitwa Mukobwa Jana Aime. Si ubwa mbere ndakeka ndi hano, iri ni irya kabiri ngarutse. Abenshi barakuzi. Baranzi kabisa. Amazina nayo nari mvuze, nanjye nkorera ku kinyamakuru ca Mudagiri TV. Ni aho ngaho niho unsanga. Abantu bagenda bakore subscribe, abakunzi banjye bariya bose bamaze kunkorera subscribe, mugende musure kuri Mudagiri TV mukore subscribe, hasigaye muzabonera ibintu byinshi. Byiza. Byinshi kandi cyane. Rero nguhaye ikaze, wumve ikaze, wumve ko washitse, asigaye tunongoneze. Guys, nabaye nyiretse numva ari ikindi cyongereza nkubitamo kidakwiye. Nushaka uyikomeze kuko ni irindi. Kandi rino Irino. Abanyamurenge twese ni guys, abayoutubers twese ni guys. Guys yabaye guys, ni guys, guys mudukunde. Ni nziza cyane, ikomeze. Rero Zivugika neza. Ayiwe, zivugika guys, ako abazungu barakoze yewe. Nuko rero Imana ibaha umugisha, barakoze kutwigisha. Cyane. Iryo umuvandimwe ryarashize, iryo kuvuga ngo bantu bacu ryarashize. Nyine guys niba bakubiyemo bantu bose hamwe. Guys mbakubiyemo mama, mbakubiyemo papa, mbakubiyemo ababyeyi bose n'abana n'abasore. Abantu bose barimo. Rero guys bacu, ni kaze cyane. Ahasigaye nagutumira uyu munsi kugira ngo tuganire ku kantu gato abantu benshi bahora bibaza, sinjye n'uzi ukibaza akantu kavuga ngo uhuye n'umukene kuri none, uwo mukene, ese uwo mukene urashobora kumuha amafaranga y'ikibazo afite agiye gukemura ako kanya, cyangwa urashobora kumuheza igishoro? Noneho nje none Wowe umbwira uko ubyumva. Jewe uko mbyumva, ni ukuvuga ngo mpuye n'umukene, noneho noreba inzara afite, kareba ukuntu ashonje, je nokenera kumukemurira ikibazo cy'ako kanya, akabanza akarya agahaga, yahaze yogira ibitekerezo byiza, agashaka ukundi yifashe. Agashaka ukundi yifashe. Cyane. Aramutse akemuye ikibazo bado cya kibazo cye cy'ubukene kikimukomeranya, atari bubone uburyo akemura, biragenda gute? Kuriya nawe aba yagize amafikiri magufi, aba yagize amafikiri magufi, yaguye ibi amawazo. Muri make wamufashe ukambwira ngo imenye. Ni ukumufasha iby'ako kanya, aho ati ngaha akiruge, nimba agaburira n'abana nimujye, Ejo nimumara kurya nimugoroba mutekereze. Kuriya ngo iyo umuntu ahaze azagira amawazo meza. Oya, hari igihe barabahaga nabi, arabahaga nabo bagatekereza kongera kuzamusaba, Aya. kandi uzahora umuha. Gute? Uza ufasha. Uramufasha none. No kumufasha arimo, ubundi akiyaranga. Uramufasha none ejo nagaruka akakubwira ati: "Mpeza kandi umutsima nawubuze." Aya. Uzawukura? Nzamubwira ati bya bindiga none nkazataranta, azaba yaribyaje nabi. Iyo azaba Azaba yabyitwayemo yakoze nabi. nabi. Ariko umenye ko afite ikibazo ako kanya. Ndakimukemuriye ga. Tumugaya ngo yaribyaje nabi, kuko ntiwamuhaye igishoro, ahubwo niyo mubwire ngo Noneho igishoro ga ntaba yakinsabye, aba yaje ambwira ngo ndashonje, noneho nkamugaburira. None se mugaburiye se? Wowe ugira ngo Ndamufashije. umugaburire akubwiye ngo urashonje, mubwire ngo: "Fata kino gishoro, genda uyu munsi, ntiwabuze ifu yo gucumba, genda ugure amaronji, sibyo? Ugende uyagure kuri make, ugende uyagurisha kungukira ndi nkayo, ugende ugure Hari ifu." abatogeraga ayo mawazi. Nicyo kibazo. Ahubwo nyine ugomba kumubwira uvuga ati: "Singuha amafaranga." Hari utogira iryo bazo yo kuvuga ngo reka iyo hano twa tundi duke bimuhaye adushakemo byinshi, iba agakenera kwirira ako kanya. Bisaba nyine kumubwira, ukamubwira ati: "Ahubwo singuheza Noneho amafaranga." atagusabye inama, akagusaba gusa icyo ajya ngo namara agenda. Atagusabye inama, wowe kubera ko uba ukeneye kumugirira neza, udashaka ko n'ejo bundi azaja gusaba undi. Uwo ngubwo abantu banga Genda. kuvuga nabi, ubu hashiramo akantu k'inabi kugira ngo ajye Nabi nyawe. Iyi ni nabi. Wowe wamubwira umuntu ngo mfata ugende uje uwo umuntu yose kugusaba, akagusaba nishaka tuvuge ngusabye ibyo kurya, none ukamumpeza imbuto ngo ngende nje gutera. Ahubwo noneho kurangura nkanakurangira umuri adasidaye tasambu ufite, niba urifite genda umurima uje gutera. Oya. Ejo n'ejo bundi useza ntabwo uzongera kuja gusaba. Oya, Uretse impamvu- naje kunsaba, tuzasaba n'undi. Oya, Muri make. biragoye. Banza ukemurire umuntu ikibazo ako Oya, kanya. oya. Numara kumukemurira ikibazo, azimenya, azogera amawazo. Uzijeho yagutse. ukuntu numva, ahubwo ni uko amashorerana nawe akinsaba ifaranga, wenda ariko kuri gute? Tugende uje kugura amandazi yariya ya make ya 5 5. Ugurishe. Ugende uyagurishe kuri 10 10. Ugende ukemura akantu cyangwa wamwongera usubire. Ese amandazi ayaguze akayarya? Nicyo kibazo. Yoyagura akayirira, nyirayo ntaba Aho ikibazo aba yabaye undi, aba yamashije ikindi kintu, ariko Ni ukubera aba ashonje, niyo mpamvu gana ari nkubwiye yobanza akarya inzara igashira. Muri make wowe ushigikiye kumufasha by'ako kanya. Akabanza akarya inzara igashira, akabona Oya. kuzoshaka andi ibindi byo Muri make asabe, ejo azongera aje gusaba, nibyo wowe mushigikiye. Oya, gaje yonsaba iryo rimwe, namaraga kumuheza akagenda akaja kurya, yamara kurya yahaga, yomenya ibindi azokora Oya, yani cyangwa akazoza kugusaba nawe. Ibyo kunsaba namenye ko wamuhaye isi ukongera kumuha, nawe uvuga ati n'ubundi uragenda urongera uzamusubire nanjye ungarukeho. Kandi ibyo gasibyo. Na Yesu nawe araganti yakoze kariya ko kugaburira abantu, ugiye babwira mugende muje gukora amacapati, ahubwo akayabaha. Aho si kuko se nanjye nari nkubwiye. Ikibazo nawe ni nturi kuri ukubagaburira umurongo. Ako kanya None se ubundi buriya nese ari amafi n'iriya migati, bariya abantu bakomeje babibona cyangwa barahise nabo bajya akawunga Ni gusa? ukuvuga ngo yarababwiye ngo nibabicaze, baricara barajya, bamara kurya barapotera. Barapotera. Muri make basigaye bimenya. Cane. Yewe. Bamaze kurya baratoweka, nta kindi. Nari ngiye kuvuga ngo baze kutubwira ko nabo bafite ingeso. Reka mbabwire kubera ko turi mu kubabwira ngo mutubwire uko muzumva, kubera ko turi mu kubabwira ngo mutubwire uko muzumva muri comment, ntimutubwire. Ariko bazabyumva neza kuko bazatwandikira ngo kuraje, nta kibazo. Iyo kuraje, ariko muzaba munavuga ati twe turabyumva gutya. Akabazo ngiye kubabaza, noneho munsubize, ndabinginze guys, ndabinginze. Ngiye kubabaza akantu kavuga ngo: ese uhuye n'umukene womuheza amafaranga cyangwa womuheza igishoro cyangwa uretse n'igishoro, hari igihe umuntu ushobora kumuheza igishoro akagikemuza bya bibazo afite? Cane. Ahubwo uwo mushorera ukamuheza ubumenyi, ukamubwira ati: "Ahubwo nubona aya mafaranga runaka, ngo aya mafaranga make atanakemura n'icyo kibazo cyawe, genda uyunguremo andi mafaranga, ejo n'ejo bundi utazasaba." Iwe yakurikiranye na Yesu ni ukubagaburira by'ako kanya bakigendera. No kuko amukemurira ikibazo. Kandi nanjye sinzi ngo ukuri ni ukuhe, sinzi ngo namuha amafaranga cyangwa se nomuha ubumenyi. Mwe murabyumva gute? Noneho musubize muri comment, mumbwire uko mubyumva. Kabisa. Nuko bimeze rero. Wakoze rero kubwo kuvuga ko uzaheza abantu amafaranga ukabiha ubumenyi. Wagize neza mutumirwa wacu. Wamuhaye. Iyo umuntu yari yagahaga, azagira ibitekerezo byiza, yotekereza neza. Kubera inzara gotekereza nabi. Wamara kurya ugahaga, amawazo azaja ku murongo nyine, ugafikiriya neza. Oya, hari n'igihe ashobora Iyo uragira uja se ngo gushaka baba akazi, bose iyo wahaze, iyo uja gushaka akazi akakabona ariko gishonje, amabazo aba ari ku nzara. Uragira se ngo umwuka wa bose natwe tutisize ubu, twebwe nta bufasha twasabye, ntitwabuzaza umusaruro guce tukwifuza cya kintu. Aho kuri nyine ni ukudanganyika. Twaradanganyitse muri make. Cane. Twaradanganyikanye n'abadanganyitse. Ikintu kimwe gihari, tugire ubwenge. Iwe nk'ukuntu avuze ngo yoguheza, ngo yoguha amafaranga, cyane. Genda uyabyaze umusaruro, kuko ejo tugasubiraho kumusaba ntazaguha. Ariko nanje ndumva wamuheza igishoro, ugahita umubwira ati: "Je sinzaguheza ejo." Ushatse wagenda ukabizaza umusaruro, kuko ejo ukazikemurira ikibazo utarinze kungana. Rero yemwe, noneho munsubize, tumwongere kunkora ibyo mukora. N'ibyo mukora ni byiza, muza mumbwira ngo courage, nkishima, nkamererwa neza. Ariko noneho mumbwire kuri ico kintu, twese tubashe kwigana. Undi nawe ucumva wese akumva ko ari iki agomba gukora, avuga ati: "Njyewe nokora iki kubw'impamvu," kuko buri wese afite ukuri kuwe yumva. Rero mwakoze, mwagize neza kubana natwe. Umutumirwa wacu wakoze, Imana iguheze umugisha. N'ubutaha uzagaruke, ariko uzagarukana ibitekerezo byo kubaka. Ndikumva usenya guheza umuntu rimwe utazongera. Uko bazamuzoza munkenera, nzoza mbitaba. Urakoze cyane. Rero abantu mwese mwadukurikiye, mwagize neza. Tubane n'ubutaha. Mwibuke mukore subscribe, ibiganiro byacu ntakagaruka. Bye bye. Ciao.